Urabona? Uri umugore. N'abandi barakeneye amavuta, ariko kugira inzobe. Yigo. Gerayo. Uzaza ubabwira amavuta uri kwisiga. Ndumiwe. Baravuga ngo uratwite. Jye wicara uba unaniwe. Sonia, koraho umusego turebe ikintu urimo urahisha muri comment. Ati rwose umva ngaha, dore nimurebe noneho nawe hello, mumeze mute bantu bacu? Mumeze neza. Ndimo ndisetsa kubera uyu munsi mba nubahirije amategeko yose. Aya. Nizeye ko nta kintu na kimwe bari bwongere kunshinja. Nta Aya. musego mfite, nta ntabwo duhagaze. Ubushize twakoze video bavuga ati uwo musego washyizeho harya warawushyizeho uti warawushyizeho nari gutya. ngufite ngo Umva guys, hari umuntu wanditse ati umuntu ubona ko uriya musego ubangamiye name like. Wumvaga bawukura muri video, umva noneho ubu nawukuye. Ese baba bashaka kureba iki? Ntabwo mbizi. Muri comment buri gihe muramutubwira Sonia. Noneho hari n'abatubwira ikindi cya kabiri bakoze nibuka, barabuze ngo kubera iki ngo muhagare, ngo kuki n'umuhagarara ngo Uyu munsi kandi twanicaye noneho. Ngo mujye mwicara, ngo Sonia ngo murushya, ngo kandi aratwite. Siko bavuga muri comment, niko bavuga muri comment. Ubwo rata niyo mpamvu yigo. Ndumiwe. Baravuga ngo uratwite. Jye wicara uba unaniwe. Sonia, koraho umusego turebe ikintu urimo urahisha muri comment. Ati rwose umva ngaha, dore nimurebe noneho nawe yabahimye, yambaye ikanzu y'umukara sha, nta kintu, yaba ari nini yaba ari ntoya, nta kintu wabona. Urabona ko hari ni akagozi k'agasitire kaziritse, ubona ko reka ngakure kugira ngo ibintu birusheho gusobanuka. Yego, twese tugira gutya twikorera akantu. Ese twabasuhuje? Njye nawe nabasuhuje. Uzi numva nasaraye, nawe uri kubyumva. Bageze gutya. Muri aho neza, mumeze neza aho muri mwese? Nari mbakumbuye, ndabakunda. Naho twari tubakumbuye, turabakunda cyane. Ariko uzi singiye nahise nibaza ubundi ibintu byo gutwita, sibyo? Nibwo twese tuvuga tuti ubundi kuki twatinze kwikorera utuntu n'utundi two kuba twareba. Urabona hari application ushobora gufata ukareba niba, ukareba umwana, ugafata ifoto wenda. Ibintu birahuye. Nyine Sha, bibaho. Urabeshya. Oya, hari utuntu twinshi. Ngo ubundi ubu dukoreye utuntu two gutwita, uzanye application none. Nyine hari ibintu turetse n'ibyo, yewe hari ukuntu abantu bavuga gutwita, mpita mvuga ati ariko ubundi kuki tutarafata application runaka zimwe ziriho, mufate ifoto yawe Ziriya n'iyanjye. Application zirabeshya 100%. Oya, reka nkwereke. Batinyuke. Data. Bavuge ngo twe twabyara umushinwa. Oya, twarayigerageje rata, tugiye kubona tubona baduhaye umwana. Oya. Umushinwa. Ntabwo ari umushinwa, ubwo ni nk'umunyatayilandi Sinzi ukuntu. ukuntu nabivuga. Gusa uzi ikintu cyambabaje? Ni ukuntu yaje ari Sonia gusa gusa. Yesu wesha. Ni ukuri. Urabeshya. Uzi ko yaje ari wowe gusa gusa? Ese ndi umushinwa? Ntese ko ndaza kubashyiramo ifoto murebe. Sha, urabeshya. Nagiye guha, ni ukuri, nagiye kuba mbona afite umutwe uri round nk'uwo wawe, mbona amaso, mbona ibiki byose. Noneho uzi ikintu kibabaje? Ni uko twakoresheje uw'umukobwa ashaka kabi. Umukobwa. Yewe rata, mubona twe twabyara akana gasa kuriya? Oya rata. Kuri ngo tubwiye muri Ahubwo comment. Yego, Oya. dushobora kuba tutari beza kuri Ndaza, ku oya, rwego ifoto rwo kubyara turaza akana kuyishyiramo. keza, ariko nanone kariya kana ni kabi pe. Oya, twakoresha application. Oya, ni kabi rwose. Iya mbere rati, ngewe impamvu nemera yuko umwana ndi bushyiremo wa mbere ukuntu ari bube ameze, sha ubanza ari we kabisa, nubwo atari. Sha, wapi. Uwo wa mbere asa nka application ya kabiri twakoresheje. Uwa gatatu nibwo waje akana k'agakobwa keza, noneho twakoresha Sha, application ntabwo y'abanyafurika. Umva, twose ni tubi. Uyu ka gatatu ni Oya. keza. Twose ni tubi, twose tumeze nk'udushinwa. Aha gusa uko byagenda kose, cyakora bavuga yuko umwana, yego, kuvuga ngo ni mubi, nta mwana ujya uba mubi wenda, sibyo? Oya, ariko nyine ugereranyije ntabwo twabyara akana gasa kuriya. Oye, gusa ikintu cya mbere, ikintu njye nemera cyo, umwana, hari umuntu muri comment yigeze kutubwira. Uzabyare keza. Hari umuntu muri comment, ahubwo narekeye kubivuga, nahoraga mvuga ngo Imana niduha umugisha w'umwana, Imana niduha umugisha w'umwana, nkabivuga kenshi. Muri kariya ariko. Noneho njye najyaga mbivuga sinamenye ko mbivuga. Muri comment numva umuntu wa mbere arabivuze, Taroni, nkurikiranye ibiganiro bye bya bingahe. Avuga ngo umwana, umwana. Ariko sérieux, nabivugaga, nabaga mvuga ngo uko yaza ameze kose. Umwana uko yaba ameze kose, yego pe, ni uwo mwana kandi ni umugisha, urumva? Ni uko yaba ameze kose. Icyo ariko nyine uzi nshaka yuko kuvuga, urumva? Icyo nyine nshaka kuvuga ni uko iriya application nyine, nibyo ndi kukubwira ngo reba kuba waba uri umunyafurika ukabyara umuzungu, cyangwa se Erega reba ntabwo ari umuzungu. Nk'abazungu babiri, oya, ni urugero, n'abazungu babiri babyaye umunyafurika, si ubwo Reka bavuga ngo tubanze niwe wabo. Nyine reka tubanze dushyiremo ifoto ya mbere, sibyo? Reka tubanze dushyiremo ifoto ya Noneho mbere. muruce namwe muvuge niba atari umushinwa koko. Tubanze dushyiremo iyi ya mbere, tuze gushyiramo indi ya kabiri, iyindi application ya kabiri. Ariko ngiye nemeza ko indi ya gatatu noneho twakoresha iyo igaragaza ibintu bya nyabyo, ikagaragaza niba ari abanyafurika, kuko yo iranishyura. Iyo inanishyura, guys, idolari 1.5 iranishyura. Yo umva, urabona ko ari umwana we, noneho barahita babona yuko ari wowe neza neza, ni ukuri. Mbese numva nazashaka ifoto yanjye nyine umwana nkayibereka. Njye ntabwo nasiga nk'abashinwa. Cyekwa isura nk'icyo kintu uvuze ngo umwana uko yaza ameze kose, njye ntekereza nkavuga ati ubundi umubyeyi wese utwite, mba numva aribwo niba yasengaga, yarasanzwe asenga bisanzwe, aribwo yagakajije Niko bigenda. amasengesho. Abantu bose niko bavuga ngo Ni ukuri kuko ngo ababyeyi bose batwite, ngo kwanza ababyeyi muri rusange, ngo amasengesho yabo yikuba inshuro magana angahe. Oya, ni ukuri, kuko hari ibintu byinshi bahura nabyo. None ari no kuba usengera, ariko uzi kuba utwite umwana ataragera ku isi, utazi ngo azaza ameze gute. Reka na okay, Imana ishobora kubikora uko ibishaka, akaza afite ubumuga runaka. Ubumuga. Ubumuga runaka. Ubumuga buntu. Ariko njyewe mpamya neza ko n'ibyo bintu ari uzi ko ibyo bintu njye babisengera. Oya, mbese hari ikintu kidasengerwa? Uzi Gusa mu bushake bw'Imana hari ikintu uba utahindura. Utahindura. Ariko ibintu byose birasengerwa kandi byavaho. Hari n'igihe usenga. Ngenzi umukobwa w'inshuti yanjye yajya gusenga, atumva nabaguha nyuma pe. Njye nari umuswa, ariko ndashaka gusenga n'inshuti yanjye. Izo ntabwo nemerewe kugira inshuti z'abakobwa. Sindabivuze ko niba Mbese ugiye umukobwa kubiki? w'inshuti yawe. Ni inshuti yanjye. Nyine mpise ntekereza bakuntu bajyaga bavuga ngo gusa ngiye kujyana ikiganiro hirya. Nugiye kunsha mu ijambo ryanjye rata, urumva? Hari igihe uvuga ngo kuko naba ari umuswa, reka nsenge nzabyara umwana w'umuhanga, ibintu nk'ibyo. Gusa n'undi icyo Imana Ibyo nabyo birakunda. Ntabwo mbizi. Gusa icyo Imana iba izakora, iba igomba kuzabikora uko yabigenye, ariko ntabwo byakora ko wasenga ukavuga Ariko njyewe uti siko biriya umwana azaza ameze neza. Biriya bintu byo kuvuga ngo umuntu ngo ni umuswa, njye biriya bintu ntabwo njya mbyemera, kuko njye nemera ko buri muntu wese agera ahantu aba umuhanga, akagira n'aho aba umuswa. Umuntu ashobora kuba umuswa mu ishuri, abantu bose bakamucira urubanza ngo uriya muntu ni None se umuswa, ni ngaho reka umuswa, ni umuswa. nkwereke ibyo Ariko bibaho. nawe aba afite ikintu ashoboye gitandukanye n'icy'abandi. Ngaho tubwira ahantu wowe uba umuswa, ahantu uzi uba umuswa hawe, uzi uti aha hantu rwose ndi umuswa. So bivuze se rega nyine jya uvuga ibintu uri butangire n'ingero, uvuga uti ahantu Ni henshi. mbera umuswa ni aha. Oya, ni ahantu umuntu aba abera umuswa haba ari henshi. Gusa nk'ibintu ntazi nabibara, haba ari henshi. Kumva atarimo akagambo k'ubwenge. Nyine ariko k'ubwenge nyine gashimangira. Oya, ako kantu banza ukumve Nyine neza. Nyine Ese gashimangira. Soni, tubwire ahantu h'umuswa ni he? Nkabanza nkabinywera n'amazi. Ariko buriya ahantu umuntu abera umuswa ni henshi. Nyine ni okay, duhe urugero. Ibintu umuntu aba atazi ni byinshi, kuvuga ngo rero mbe umuswa hano. Cyakora umva aho ubera umuhanga se. Babonye ko Nyine aho ubera umuhanga ho ni ahantu mbera umuhanga hanira amaganya. Oya, ndahazi hari Ahantu ahubwo mbera umva umuhanga nkubwire. Ntago. Hari umuntu wigeze kwandika muri comment ejo bundi, kandi ako kantu aravuze ati ikiganiro cy'ubutaha muzakivugeho. Urabona naramubwiye, hari igihe wari ufite akantu gutya ku munwa, ndakubwira ati kuraho aka kantu. Cyagiye Noneho natowe. Uravuga ati nese ntabwo ngo uzi ko nanjye nasubije inyuma. Hari ukuntu utera comment ukandika ngo ku munota, ndumva iyo wari umunota wa 20 n'amasegonda, arandika ngo Sonia yavuze ko ngo azapfumura umunwa. Oya, yavuze ngo yigeze. Gushaka gupfumura umuntu. Oya, bisubiye inyuma, nanjye nasubije inyuma, numva narakubwiye ati kora akantu kakuriho, nkagukuriraho. Yari No, no. blague, nta nubwo nta. None tuvuga ati none se ngo ntabwo uzi yuko ngo nari ngiye gupfumura umunwa neza? Ni gutyo wabivuze. Ni imikino. Aba aravuze ngo muri story y'ubutaha ngo iyo nkuru turayikeneye, ukuntu wari ugiye gupfumura Ni umunwa. amagambo yanyu, uzi ko abantu bataramenya. Ariko wabivuze ukomeje seri. Ni Nanjye amagambo narumiwe. yanjye Narumiwe, ndavuga ati ibi bintu ntibibaho, ningira Imana nkabyibuka. Ahubwo ikintu nibuka Nzabibabwira. nakoze, ikintu nibuka nakoze kera niga muri maternelle, nigeze kujya ku ishuri nyine, kuko undi muntu ajya ku ishuri, nkahora mbona abandi bana bose bambaye amaherena, bambaye ariko se ubu sinarenganye wa kanzagere mu rugo nkihorwa, nkahora Oya, ndi ahubwo gutya ku ikanzu ya mama, mubwira ati nanjye igomba upfumure nambara amaherena nk'abandi bantu. Mama Ariko neza neza aransemba, akomeza mbikubwire, aransembera neza, yanga kunyambika amaherena. Niyo musaza wanjye dukurikirana, ndamubwira ati sha reba mama yanze kunyambika amaherena, ibiki n'ibiki. Umunsi umwe tutagiye ku ishuri, araza aramfata ati soni, ngwino njye kukwambika amaherena rata. Mbese adapfumuye ariko? Eh? Amaherena apfumuye cyangwa amwe bafatishaho gutya? Yambwiye, njyewe nashakaga amaherena, ariko apfumuye n'adapfumuye se njyewe nari nyazi, icyo nashakaga ni amaherena. Nari ko umuntu wese bagomba kumwambika iherena ariko bamutoboye ugutwi. Turagenda rero, tujya inyuma nyine nk'uko wajya nk'uko mwaba muri nko mu gikari, ukajya nko kuri salo. Tujya inyuma ngo tugiye, agiye kunyambika amaherena. Yafashe utu épineuses, épineuses uzibona, twa dusumari twa Ndatubona. twa Duto gold cyane. tuba dufite akantu Duto. k'agatwe. Bateresha barya nko ku mpapuro. Oya, ku mpapuro, épineuses bazitera ku mpapuro? Épineuses ntazo nzi rero. Reba twa dusumari, urumva hano ariko twari tudufite. Tuba turi tuba dushagirana nka zahabu ukuntu, ndatubona. Turiya aragafata, afata ugutwi kwanjye, reba kuno ugutwi kwa kumeze gutya, aragufata araguhindukiza gutya, aragufatanya gutya. Ngo agiye guteranyaho? Reba nyine ugutwi kumeze Nyine gutya. Arakuzi. Nta nubwo ajombye gutya, yarabanje aragateranya ngo Azi Arazinga. ajombere, ubwo niho ari gupfumura ahantu habiri. Kandi yarajombyemo. Nese ko wapfumuye hamwe? Byarakize. Nese ibyo bituma utababara, ni uko atarazi gupfumura? Yabikoze mu bwenge bwe, twese twari turi muri Ubwo maternelle. Se wo ninde muri bariya? Kandi mumukurikira, urumva aragafata aragahindukiza gutya, arajomba bitungukira inyuma. Ubu niwe wagupfumuye aho, wagupfumura nawe? Mm-mm. Ahandi noneho kamwe niwe yakarebesheje imbere Reka gutya, guys, reka akandi babwire. akarebesha inyuma gutya, arajomba. Nagiye imbere ya mama ameze ngo nsanga ari kumwe n'abashyitsi, mama yambaye amaherena, nenda nko gupfa, imisonga yanyishe, ariko kubera Ariko ukuntu wishimiye ko nayashakaga. wambaye amaherena? Ukuntu nayashakaga, nishimye, ariko meze ngo mama mama yarandebye ubwoba ntiyigeze atinyuka no kurikuramo, nahise njya kwa nuko nambaye amaherena. Reka mbabwire, niba umva, niba umugore wanjye azahinduka, niba azamera gute, reka mbabwire, ajya nshanga sérieux. Gute? Nk'ibyo ajya agira gutya, afite umuntu ajya areba kuri YouTube. Ndabwiza ukuri, niwe muntu akurikirana kuva ashobora no kugeza saa 8 z'ijoro ari kumureba. Kubera? Ubwo aba niba abakobwa, niba mujya mukurikirana. Shawura biriya bintu utabikunda. Oya rata, ku buryo reba za vlog, usanga ari nk'umukobwa, umva, reka tumwite umu slay queen, sibyo? Yesu we. Oya, ndabizi uramukunda. Rata ni kwa Kugira ngo abantu ni kwa kundi umuntu usanga afite channel akora nyine utuntu tw'utuvlog twa hato na hato nyine, kugira ngo bumve uwo muntu. Ngiye ukuntu namubonye, reka tumwite umu slay queen. Usanga agira gutya nyine igihe cyose, kwa kundi ashobora kuba ati guys, murabona amavuta nsigaye nisiga, ati guys, nyine murebe aya mavuta nayaguze Ariko gutya na hagati aho gutya. nukuri mumbwira umuti w'ibiheri biranyishe we. Ndayigira gutya ati umva guys, ni ukuri Biranyishe nanjye ngo amavuta, ati ni ukuri do, ati guys, inzara zanjye murazibona, umva, ati noneho bimutera umuriro. Birya Byaryoheye. Birya ati guys, ntabwo mwabyumva do, ati umva nsigaye ngira isoni, nsigaye ngenda, umva ibaze akamureba, afite video zigera mu 100 na, ariko amaze kureba nka 60. Ese biriya bintu biba bibishye? Simbizi nyine, abantu bakunda ibintu bitandukanye, ariko ibaze umugore wanjye umeze gutya, nta make-up ajya ashyiraho, nta musatsi ajya agira, ntabwo ajya nta nubwo yisiga ari uko iminwa. Mbabyifuza, ariko Njye rata ushobora kubyumva akagira ngo wenda mbabyifuza nabuze aho mbishyirira. Rata wagira njye, ahubwo njye nibaza se ko atarabigerageza ngo muhakanire, ko ataragira gutya se, arabikunda, arashaka kuzadushyiraho, bimuri mu mutwe, arashaka kuzadushyiraho, ibintu byaranshanze. Oya, ni uko mba nirebera gusa nyine, ndabikunda. Umva. Mba mbona nazi nyine, nkunda kubona abakobwa barimo kwirya ko njye ntabyo nzi. Ibaze. Nyine guys, yego. Umva, reka ngo mbereke. Ndimo umugabo njye. Nyine ugasanga ati: "Reka mbereke outfit," ati nyine mumitiremo. Nkibaza se tuguhitiremo, ikiganiro kugikora wenda reba nka kiriya wari ukirebye haciyeho amezi 2, bamuhitiremo gute? Akaza akambara umwenda wa mbere, ati: "Guys, nyine yo ntabwo nkunze." Akongera akambara wa kabiri, ati nyine Kugira ibintu impamba. Nyine sinzi, ariko njye ntangazwa n'ukuntu ari byo bintu ukunda. Nyine mba numva ngiye biri Mu gihe njye nshobora cyakora. We aho aba ashaka ngo arebe ibintu by'ibiganiro ntazi. Umva, njye ni hirya no hino, ariko ibyo bintu niba uzampinduka, niba ushaka kuzabishyiraho, ariko uzi. Nanjye nashyiraho, ni uko nyine mba mbyirebera gusa, mbikunda, ariko Reka njye, reka nkwereke, sibyo? Twe twabashyiraho agafoto kamwe. Reka dushyireho ifoto Ahubwo ya kabiri. Oya, hari ikintu nibutse. Hari record nari ndi kumva uranyica, hari record nari ndi kumva kare za ntuza nyine nafashe, hari ukuntu nyine telefone yanjye iri recordinga ndi kuvugana n'umuntu ntabizi. Noneho sinzi ukuntu nagiye bakunda, uba uri kwiyumvira ibintu nyine ngo wagiye urecordinga bya kera. Numva amarecord turi kuvugana. Tuvuga. Ariko mubanze mumbwire, bantu badukurikiye, namwe mwigeze, sibwo n'abantu bigeze Oya, record zimeze gute nyine? Nyine igihe twe turi gupanga ubukwe, twanyuzagamo tugahamagara. Harimo wanyumvishije. Oya, iriya ntabwo utayibumvisha seriye rata, oya, utayibumvisha gazi. Oya, turi Cyakora kuvuga ukuntu nyine turi kuririmbirana ngo indirimbo tuzaririmbira mu bukwe, nkajya mubwira gusha ngo mbara ngo uzandirimbire ngo iriya, ngo noneho ngo njye ngo nzaba naturutse hano, Oya, ngo ndazizi. mpite nza Ndazizi. ngo nzagerageza ndire. Oya, reka mwereke. Nasetse, ndavuga Reka mwereke ukuntu ati, tuzabigenza. Aba bantu nabo, abandi nabo ibi bintu barabikoze. Oya, harimo record nyinshi. Ahubwo gazi mureke tu serena kandi Oya, abantu uze bashobora guhita uzibi Oya, uze kuzishyiramo nyine. Oya, Iriya reka urimo kuririmba Oya. utuntu wari uri kundirimbira. Reka tuzazibumvishe serene, kuko ari njye waba ari njye baseka cyane. Oya, reka tuze nta guhitamo. nubwo nyine turahitamo uzishyiremo. Ni record zigera muri, sinzi niba harimo n'izisanzwe, ni 11, sibyo? Tuvuge urugero nk'iyi. Ngo turahashana ngo. Ah, ah, ntabwo ari iyo. Nzaranye. Itonde. Hello. Ah, ah, Oya, nzaranyishyiriremo kandi njye n'izindi. nshaka ko nyine tuzabikora tute. Oya, reka tuzabikore tuzizi neza, tuzi ngo tugiye kuvuga izi. Uyu ni Urumva ko hitazamo n'ibindi bidakenewe. Amahitamo ya Kristo. Ngo twe turimo turahitamo indirimbo tuzaririmbirana mu bukwe, ibintu Bahitamo nk'ibyo. Ariko njyewe reka nkwereke ko ariho bizanye, njye numvaga nashakisha iyawe, bakumvaho sample gato, tugahita tubereka ifoto ya kabiri, bakatubwira niba ngenda mbizi neza ko ari wowe musa. Kuvuga buteye intambwe abavuga ko Sha, ni ukuri yaba nagufatishaga akaba iwi. Oya, njye ndashaka wowe, itonde. Wowe rero ushyiremo iyo, ishyiramo iyo. Nyine Nari ndi itonde manze kukubwira, ndebe. Itonde ni iki? Gutyo ntabwo bumva. Oya. Reka kumarira amayinite winyumira, ndimo ndimo kumubwira, nyine buretse kwihutisha, ndimo kumubwira ngo bazandirimbire ya ndirimbo ngo niwe wari warabibwiye uzandirimbira ya ndirimbo ngo ya hariya ni yandi. Urumva ngo wowe ngo uzaturuka ku ruhande rumwe, ngo nanjye nturuke ku rundi, ngo nyine tuze ngo uhite undirimbira ngo mpite ndira, noneho nkakubwira ngo Oya, gusa ni imyungozo twe turimo. Ukuntu yantengushye, uratenguha. Oya rata, hari ukuntu uba uzi yuko, hari ukuntu uba uzi ko uzakora utuntu nyine udupanga no mu mutwe, ariko ni abantu bake bashobora gupanga ibintu bo bazakora ku giti cyabo kandi bishobora kuba biteye isoni bakabikora. Ariko ibaze njyewe nabipanze ngo nzamuririmbira, ngeze mu bukwe mbona ba ande, ba anti, ba onkire, inshuti z'imiryango za kera twirukanaga ndakana kangana gutya. Noneho iyo uri noneho wenda n'aya masoni make y'umuntu aba afite, ndabatsohoka ko ndajya imbere mfate mikoro ngo muririmbire, natwe twihaye ngo no kugira ngo twibyinishe utuntu, ndahata ibintu ntabwo byabaho ni ukuri. Serize ukuntu umuntu agira isoni ntabwo byakunda. Ubukwe yaranengushye, nibaza niba ari wa muntu twe dufitanye gahunda, biranyobera. Mu bukwe nkamufata nkavuga ngo ndimo mufatanye nyine gutya, nkajya numva arimo ariruka, ese ntabwo urimo kunyumva? Ndi kukumva njye, nuko nashakaga akantu kawe ariko urumva ntako mfite twose, nari ndi kukubwira ukuntu ugomba kuzandirimbira njye n'ukuntu ngomba kuzarira. Arimo arapanga ukuntu ngo azahita arira. Yaranengushye, nkajya amufata akaba arihuse, ngo se wagenze gake. Umva, reka tuzazikine ubutaha zegeranye nese gutya kuko kandi dushyiramo n'izindi zisanzwe. Mu bukwe rero bwari ubukwe bw'abadeperi, abantu bose babonaga nashatse umugabo w'agakristo ngewe nshyushye. Ubundi mu bukwe ikintu cyagaragaraga cyo bitewe n'amasoni wenda n'ubwo bari nifitiye, bo bumvaga yuko nyine bumvaga yuko ari uko ndi umuntu uri mu idini cyane, noneho bwari ubw'abadeperi nyine ukuntu akora byose, umukobwa niwe wakuyeho, umuhungu aratuje. Umukobwa we ariko no mu buzima busanzwe ni umuntu uzi kwiyadapta ahantu hose ageze. Njye nta n'isoni nari mfite. Umva, ujya nta n'izo ugira ukuntu habe nta n'izo ugira. Nanjye nageze mu bukwe nzi ko nyine ndi bugire isoni nkaba narize, rero nzi ikintu gitangaje, nibutse ko ntarize ubukwe bwarangiye, ndavuga ati Yesu we, ngiye kurira ubu nabaye impunguzi. Noneho kwa kundi bazana ba bro bawe bakuzanye, ubwo urumva nibwo umuhungu we nibwo bakimushyira kuri high table agihagarara, noneho nkareba abantu, nkareba mu mpande zombi bari kunyitegereza, wowe ngiye kubona mbona bakuzanye rwose wisekera, wongorera, urimo urongorera musaza hano ku ruhande na hano basekera. Njyewe urumva twavuye ahantu twe twambariye, urumva noneho mpavana ndi kumwe n'inshuti zanjye, sitori zabaye sitori. Uzi ukomerezaho. Nzana basaza banjye, noneho nzana mu kimodoka cyiza mfite amagambo menshi, nabonaga bangize nk'umwamikazi, nkajya mvuga ati ubu mwangize umugeni ibihe byose. Abantu bose bakareba uwo mugeni bakavuga ati Nese ayo magambo uhita uzi ukomereza, uzi ko twe dufite turi kwambara, ariko nabaye ingera hasi mpita nuza. Aho winjira muri sale ngo uhite utangira kwiriza, ubwo amarira nari kuyakura ahita uvugisha ukuri. Ahubwo njyewe narinjiye muri sale nkajya mbona ni nk'uko wakwinjira muri refe, cya gihe abanyeshuri bose ari benshi, avuga ati nta n'isoni ntabwo nari mfite. Reka rero umuntu uzaturirimbira agere aho ngaho ahogoze. Narasetse nigira ngo ndapfuye. Ubundi mu buzima nta mugeni wari wakora ako kantu, ubundi umugeni aba agomba kurira no muri video kuko wasekaga nka watse noneho muri video ibaze ko na cameraman yageze isoni ako kantu kagakatinga. Narasetse ngira ngo narasetse mbona nyine n'abandi bantu mu mafoto karimo ugira gutya batembaga, nanjye nasetse meze ngo numiwe, nari nasetse kubona nyine umuntu waturirimbiye yari umunyeshuri wize ku ishuri ryacu. Noneho we niba yari yagize emotion, niba yari yahogoje cyane, Twe twagize mu Sonia, ndavuga ati Yesu we. Ubwo twagiye gushyiramo ifoto ya kabiri, ya gatatu y'abana. Yigo. Ibiganiro byaryoshye. Ifoto ya kabiri ni iya kabiri, ariyo twashyizemo iya mbere, iya kabiri, iya gatatu. Hari ikintu njye nibuka, njye ntekereza, mba ndumiwe. Si ubu nk'ubu umwana wanjye aramutse akubaganye namukubita aho Ariko rata, nakica. Noneho Ntagadiya se. Ahubwo Igihe giti n'iyi nariye. foto reka tuyishyiremo iya gatatu. Iya gatatu baduhaye n'ubundi umwana afite agaherena kamwe, ukuboko kumwe, n'undi ukarebye umuntu ari agakubaganya. Ahubwo ikintu kiri kunangaza, abana bose bari kuza musa gutya fotokopi. Reka dushyiremo iyi foto ya gatatu maze barebe. N'ubundi ngewe umwana tuzaba dusa, yaba ari umuhungu, yaba Ntabwo ari twe mu umukobwa. rugo baraganza, ni kuri Oya, twe tuganza. Tuzipingire. Kandi ari twe tuganza. Icyo nzi cyo ni uko ngewe umwana ari njye tuzaba dusa, yaba ari umukobwa, yaba ari umuhungu. Twe turaga sérieux, twe turaganza cyane ahubwo. Abo waretse tugapinga inkonji. Nako. Kandi baza wenda sindi bwite kuri aya mafoto, kuko aya mafoto yo Api, nako inkonji ndayihinduye igisambusa cya danger. Sawa. Ariko harimo abantu bapinga ibintu by'ubukene. Oya, iby'ubukene. Nta nubwo mvuze n'ikimodoka ngo igisambusa ni ukuri. Kugira ngo sérieux, ngewe ni ahubwo uza kukandibuka. Lupu, hariho abantu bakennye. Ariko hari ikintu njya Ubu nibuka. hariho abantu bakennye sérieux. Njyewe unyicira mood. Oya, impamvu rega ntukavuga akantu. Umbwire. None ntukavuga akantu, kuko uvuga akantu niba turi kuganira nkahita nkatekerezaho, nkibuka Ese abantu bakennye si ibyabaye. bahari? Nyine barahari bya danger. Nyine urabuze ati abantu batekereza by'ubukene. Nibutse umuntu wa mugani bitajya muri story ndende, nibutse umuntu w'ejo mu bari abantu bakennye pe, nubwo abakene barutanwa n'abakire nk'uko barutanwa uko Nta muntu dukennye. rero udakennye n'umwe. Uko dukennye bubu, hari Buri muntu umuntu wese ukiri aba hasi. akennye, ariko bitewe n'urwego arimo. Buri muntu wese aba afite ikintu akennye. Ntabwo mu isi nyine ariko biba bimeze, kandi nta nubwo ari ukubirengagiza abo ngabo bakennye cyane, kuko nta muntu uba udakennye, ariko Sha, nta buri n'umuntu muntu uba utarira. wese nyine, sinzi uko nabivuga. Nta n'umuntu uba utarira rega. Ndana ahubwo yari ndi kukwibariza, ni nk'iki kintu cyo gukubagana cya danger waba warakoze ku buryo utajya ukibagirwa mu buzima bwawe? Ushobora gutangiye sérieux kunzanaho ibibazo sérieux. Uyambwira. Nyine mbabona umva. Wowe utarigeze ukubagana, niyo ndebye ukuntu uba wigize gutya, mbona iyo tuza kuvuka. Uba wito ngewe ikintu nakoze cyo gukubagana, cyo gukubagana gutya gutya, ni igihe urumva, kandi nigeze no kubikubwira, ni igihe nari ndi kumwe n'umwana nyine, petit frère wo kwa murumuna wa papa. Mwana we, mwumvisha ayo masano. Nyine murumuna wanjye wo kwa murumuna wa papa. Oya, ni murumuna wanjye wo kwa data wacu. Nyine se we data wacu, se we murumuna nyine. Nene se Data ni wacu murumuna se wo kwa murumuna ariko wa nyine papa. Data wacu ugomba kumenya ngo ni murumuna we cyane, kuko yaba murumuna we na mukuru we bose ni kwa data wacu. Ariko Rero nyine ndashaka ko bisobanuka, murumuna wa papa nyine ni umwana wa murumuna wa papa. Ubwo ni umwana wa data wanyu. Mutoya. Ubwo uko nongera ngo mutoya wo kwa papa n'ibikize. Ntacyo, ni data wanyu. Nyine nibwo twari kumwe, biba birebire, turi gukina umupira gwa mu cyobo, ngo nigira Spiderman, ndimo ngiye kuzana, hari ukuntu bacukura icyobo nyine kigenda kiba kinini, ngize gutya amaguru aba Ibintu byawe byari biteye ubwoba. Nyine amaguru abaye matoya, nagezemo no gutya nshatse kumanura akandi karahusha, mba nguyemo. Yesu we. Nyine uko gukubagana niko nageze, ndavuga ati Icyo kuko ni ikintu cya danger umva ko cya danger, kuko nari mbuze umwuka. Niyo numvishe gupfa nkatekereza ikintu cyo gupfa, ubwo mpita nibuka ukuntu nahumeka, ko kundi uhumeka umwuka uwukurura neza sérieux na n'ubu Sérieux ni nona. ukuri. Imana itabara abana, sérieux ni ukuri ibi. Oya. Sinakubwiye ukuntu nigishijwe na musaza wanjye mutoya koga muri pisine, binyigishiriza mu ntebe, nkabikora bya nyabyo nkenda gupfa. Mu ntebe gute? Mu ntebe, ngo boga bagira ngo Maze se wenda gupfa gute? Noneho njyewe urumva mbifata mu mutwe ko ariko abantu boga. Urumva yajyaga mu ntebe akajya yigira ngo ndavuga ati burakora niko boga. Reka aunty wanjye azanjyane kuri pisine. Naraje, nta bintu byo kuvuga ngo ndabanza gutinya ngo manuke kuri escalier n'ubwoba. Winjirira Njyewe hari. ntabwo nzi ngo ninjiriye. Naraje ntakumanukira kuri escalier, naje nurutse hejuru nidunda mu mazi ngo bu, ariko bitamanuka. Abantu bagira ngo ndi mubi. Noneho nagera hasi ndi gusoma kugira ngo byibura nkore akandi kageste ko kwiyoroshya, ahubwo nkarushaho gukora bya bindi musaza wanjye yanyigishije. Kandi uba ugenda bakavuga ati uriya muntu ni mubi Abantu cyane. bankomera amashyi, piscine yuzuye, abantu bankomera amashyi ngo uyu mwana ararenze, ndi gupfa. Ndavuga ati abantu abagome. Umucoach wari uri hejuru niwe ugiye kubona neza, baje kunkuramo nasomye ncira ego mana yanjye. Ngo uriya mwana ni mubi. Bankomera amashyi ushangiye ndimo gupfa, Yesu we! Ni nk'akandi kantu bigeze kutugura hakuno, bajyaga nyine bagurira abantu abana Ubwo waretse ibintu byo kujyana mu gitondo. Izo tukazabumbisha nuze ejo, tukazabumbisha nyine, ejo tukazabuganiza tubumbisha ziriya record nyine tuganira ku bijyanye n'ukuntu Ariko byateguwe. abantu Sibyo, twita tugenda. Mumbabarire, team Marone, sibyo? Mumbwire, abantu babawa nkawe mujya mubaho? Rata si ukubowa, ni ukuri, rata si Ni ukubowa. ukuri umuntu yitangirira story, sibyo? Story zose ziramubowa zibaho. Oya, ntabwo ari ukumbowa. Mwumve ngo hano muri uru rugo mufite Ntabwo ari ukumbowa, rata njyewe. Hazagize urumva. Oya, reka mubwire n'impamvu, kuko hari Oya, reka manze mbwira hari abantu n'abajya bacu. babivuga. Bambabarire, abantu bakunda story, urumva, muzatwandikire, muze mudusure, mbabwire ibintu byose binshire mu kanwa, kuko mfite irengano Oya, rikomeye reka cyane. mbabwire, rata njyewe Ntangira kuvuga ngo reka tubireke. Oya, hari principe nyigenderaho, sibyo? Ni Mbese ukuri. ubu mba nagize amahirwe y'uko ndi imbere ya kamera, naho ubundi iyo turi hano ahita ubona nyine akanga ati: "Ah, sha, ubu koko ntabwo wari wambwiye cya gihe, sinakuretse ukambwira, naragowe, Yesu." Nyine reka nkubwire rata impamvu, sibyo? Niyo umuntu Mwana we. uzacunga, hari igihe umuntu ushobora kumugira inama, kandi ibyo bintu simbikunde. Niyo nakumva hari umuntu uri, hari nk'umuntu uri kugira inama, yaba umwana cyangwa se inama, ukavuga ibintu byinshi, ukagira umuntu inama zinumvikana pe. Rero nanjye Iyo ushatse kure, barambwira oya, ni urugero, byinshi. iyo ushatse kurenzaho kandi byari biryoshye, umuntu ari kumva izo nama, ashobora kwibuka eshatu za mbere cyangwa eshatu zo hagati, zandi zose warengejeho Hari umushuti wanjye ntazime. ejo Ariko iyo umuntu mukiri kumwe, iyo muri kumwe n'ejo wamubwira. Niyo mpamvu mubwiye ngo twabaganirije, Turegera. reka tugende, n'ejo tuzagaruka, ni ukuri. Mbasha, reka twigendere. Kuko urumva twaje rata tubabwira kuri biriya, Rata uhise uzanamo story Ubuzima ni ubu, nta kundi nabigenza. Reka basi mubwire ko akantu konyine, ejo bundi nari ndi kuganira n'inshuti yanjye iri kumbwira, undi nari nasuye, ariko kumbwira ati: "Sha Soni, jya wihangana, ntabwo abantu bose bameze nkanjye." We nyine nta kintu ajya ambwira, urumva yarabimenyereye ko nyine amagambo yose mba Umubwira. ntayayihariye. Akambwira ati: "Ni umuntu njyenyine ushobora kwihanganira inkuru zawe." Naho na umva nyine kuko aradukurikira cyane, aba yasetse kuriya kuntu ntangiye kuvuga story zose ugahita unzimya umbwira Oya, ngo ndanazumva. Oya sere, ndanazumva, ariko wajya wazivuga shawu paka. Ubwira bugacya. Ahubwo Amagambo yanjye ntabwo arazi ubu koko man nzakora iki? Bantu bacu, turabakunda cyane. Ni ukuri, nta kibazo. Sirene, hari n'abavuga ati: "Kuki umuca mu ijambo kandi ari kutubwira?" Basire, tuba duhari, tuzajya Oya, ahubwo uzi tubabwira. ikintu nzakora? Kandi ureba niba umuntu ugeze kuri kangahe, ntacyo bitwaye. Oya, ngewe uzi ikintu Ntacyo nzakora? bitwaye. Ngiye kuzajya mfata umwanya mu cyumweru, Wowe ubabwire. nze mbibwirire njyenyine wowe udahari. Wajya umfatirana kwa kundi n'iki, nta kibazo, ubikore. Kuko ndarengana Ndi mu pe. kazi, biki, nta ribi. Njyewe ndarengana. Ngaba asezera abantu bacu. Nta kundi. Ugiye kugenda wishimye. Oya bubu, ugenda wishimye kugira Oya, nkaho wakwishima. oya, kugira nkaho nakubangamiye. Cyakora amaze kumenyera. Kandi ubutaha tuzaza ubabwira amavuta uri kwisiga, n'abandi barayakeneye. Urabona? Uri umugore. N'abandi barayakeneye amavuta, ariko kugira inzobe. Yigo. Gerayo. Uzaza ubabwira amavuta uri kwisiga. Bye bye. Wasiziye bubu, azaza ababwira amavuta ari kwisiga muri iyi minsi.